Naho ubundi, man, yo kumvira ibya Noheli. Yes, brother. Kabaye. Fresh ariko. Si man, ubu uvuye hemwa? Undebere. Mare mwumve mbabwire se. Nyine uhagarara aho ngaho utubwire nazo. Nyine uvuye, bimeze bite ubundi? Muranzi ariko. Cyuzuye amakende makaki. Ari mwumve bagisha inama. Si umuntu ko yasinze, man, ubundi byagenze? Babagisha inama. Si ubu uvuye uteye uturutse? Mvuye kunywa, muri kubera ko nasinze. Eh, uje kuduhagukiraho wewe? Oya, nasinze. Man, uzi ububare, uzi Aho mfite ububare ndiho. amafaranga, dushatse twafatikanya Yari tukayanywa. he? Yari he Bari amafaranga? wumve baza bagisha inama, mureke mbanze babwire, sibyo? Ngo tubwire nawe, tubwire. Uyu munsi natetse ubugari, nasoza ubugari bwinshi bya hatari, ariko nta sosi mfite, man. Kandi nahuye nawe mu gitondo uvuye kuri boucherie. Eh, none ushaka inyama zanjye nziguhe? Njyewe wumva icyo nashakaga nyine, man, mumbwirire. Sinamukubwira ibyo utari kuvuga, namukubwira. Za yama nyine, inyama twawe yavuye kugura, ntabwo waziguze kubera ari kuri Xmas. None se Kuri Christmas, njyewe muntize. Ngo turi kuti? Turi kuri Christmas Day. Christmas. Kuri None. Noheli. None. Icyo ushatse rero, munize biriya binyama. Ugize ngo? Ujya kuniza biriya binyama mwaguze, nyitekera isosi, ko nzabasubi ko ndahita mbasubiza Uvuze ibinyama ngo iki? byanyu. Uvuze ngo? Cyararindagiye. Munize biriya binyama, biriya binyama mwaguze mubinize, itekera Nguteke isosi. Isosi. Ndabasubiza ibinyama byanyu kanyoka. Ibyo mbonyeho numiwe. Turaguha inyama twavuze, ugenda uteka isosi. Ndahita mbagarurira ibinyama. Tugusabye kudutekera se ubundi? Ziravubuka nazo uraziheramo se? Muze kuzirya mukarya. Si umuniga.